tuzabikata narimo byo gusubira ni bya twa turi kwivugana dushaka kukubaza kuri show nyine kuri wayibonye nyine show ya nijoro show ya nijoro sha ndumva nta kintu mwagakwiriye gukata None se ngewe nta ndirimbo zanyuze yewe kwizi naramutse neza muzehe izabukuru zikumeye gute yes ngira ngo muratubona ndi kumwe bakubonana nande se nge nawe turaje umukire ariko abakire ngo ni umwana w'umubakire ni uko uyu munsi wenda mfite iyo usabye nk'imbere ngo ni umwana w'umubakire nyuma habanditseho ngo birakubabaje se ariko njyewe binambabaje kuko ni uko nyine witayemo kandi ari umunsi ntasibye ngo nasibye ariko ni igisibo ngira ngo muratubona rero ni fresh ndashaka kubaza uyu mugabo wazanye n'umunyamishinga si byo uwo bita Jean Marie Microgenie Jean Marie yo ndakubaze nsubize utabaze mbaza nkuba imada nkumva uyu niwe muntu wo ukora konseri zose mwumvishe muri Antonov sageza n'abahanzi ni nge wajya ni nakasa andi mu bitango ndumwe bavuze ndi bavuze bakuvuze aha mwese uri kuvuga iki uri kuvuga idahiye bamuvuze kuri cano hano so rero nashaka ibanga bakunda kuvuga ko abantu bakora ibintu bikaba successful mujya mu miti cyangwa se mu bapfumu tubivuge gutyo kuko niko bivugwa nireba ku wa kabiri urahafashe uhageze weekend ngo weekend muri Antonov ni ku wa kabiri uzanye basobanuzi gusobanura byahozeho abantu bahuza ahantu bicara intebe ziri kujya narimara igihe ntabwo nkube yabaye ibi iyo miti baho cyangwa ntibaho yagiye ikintu mboga ntabwo mpande ntabwo ndi uwadanje nyine tu ntabwo uri uwadanje ntabwo ndi uvuga ngo ndi uwadanje kuba nategura ikintu ngo ngende gitwike ariko ikintu cya mbere mbabona ikintu kirenze ni ugukora ikintu cyawe ukagikora ukishyizeho umutima wawe wose nyine nubwo waba uri gukuramo amafaranga make ariko ikintu cyose gikoze gishyizeho umutima inyungu nyine iraza tu n'ibintu birabo biragaragara nawe nk'uko wabonye nibwo byari bimeze nubwo se wabonye se ko abantu n'abo bantu babanze gutaha nawe iya njyewe ikintu cyantangaje ni uko ari ku wa kabiri ari ku wa gatanu ndabyumva ku wa gatandatu ndabyumva ku cyumweru ndabyumva rero icyo kintu nicyo nshaka wo mu mubyizi imvura yaguye abantu bakabura intebe ikintu cyane nicyo nshaka kuki se abantu bajya basohoka muri wikendi gusa ni kubera iki mutafata uwa kabiri cyangwa se uwa mbere ugire weekend reka abantu banyarwanda twabaye abasirimu ariko nanayo mbibonye pe uretse hari umuntu wazanye ikiringiti n'umuntu w'umucuti simbizi nimba ari umukopine we ziba zari kupure bariyorosa kubera akabeho akabeho bari kureba mubi neza bari meze ariko gaheza respect to you my nigga gaheza yagukomye Rock kicara wige oya ntago natemishami oya ntago urumva ngo hagati ngo watemishami ariko wabonye ko hari abantu benshi imana nimuntu ari mukuru aba ari mukuru ubuse bajya kubwira mu masamba bicara yige ku ngo kuri no kuri wenda Kevin Kaduje weje ubwo nahagarariye igi nahagarariye igi so rero turi hano muri Antonov tumeze neza ariko tunihitamo dore imitsingi ayibonye imitsutsu sha ariko bazashatse abaterankunga bazajya batera ikiganiro inkunga mwese hano ntabwo ari kubireba mana hano bakeneyemo abaterankunga baza twamamariza inzoga yabo muri hehe mu gihe rero Microgenie wa niyi mitsingi ntabwo nanywa mitsingi reka nyine n'iki cyapa tuzajya unaherewe Bralirwa we do Bralirwa iragushaka dore nanabikureho ndi kunywa sikoro wanese ntabwo ari kuyibona kanyita nyita sikoro ngewe ese barayamaye nshaka nanayita iyi inzoga yose bashaka nkayita nkayiha n'izina umva inzoga ndi kunywa hano bayita samarike ni nk'aya imipira yawe niyo mupira nambaye umva zana nuza seriferi zana sikoro dukomeze ikiganiro
mu ndege hano rwose muri Antonov ndabona Zara skoro ya India ryo bahita muke. Ya bona gato. Skoro yo ngirunga. Yo ngirima aho ngaho. Yo munsi yari munsi ya virunga. Oje wose we komeze yo. Wa bago ngiye ngwa mitsingi ngiye uri kwabona ne mutsingi kuri skoro ngiye none. Zana iyo ngiyo ya virunga. Zana iyo skoro ya virunga wereke. Mufitemo ni za panashi. Yo ngiye yo ngiye niyo nchaka. Abagerana. Ya skoro ryoshye mane meza. Bagerana panashi. Zirahari. Za skoro. Urabizi ntago ibintu bya Murantono bose bigira ngo ibintu bya skoro si bibigisha. Cyakoze hano Murantono reka tujye tuvuga ibintu uko bimeze. Inyama ya hano yitwa bayita mboka. Mboka. Nakasa mutwa. Rero buri wa kabiri ahanga mboka ariko mugura intebe by the way ntago nzareka kuvuga ibitagenda. Imba mpagurutse ngiye kwihagarika nkasanga intebe. Murayitwaye. Abantu barahagaze hariya bose babuzantu bicara. Bose tubabari. Mufundurire muhereze narimwe. Neza zindi za parashi zirana. Iyi ngiyi. Iyo skoro yizana hano muherekeza neza. Imereze iyo skoro be n'ikirahure. Ntabwo gushyiramo umuro. Ahameze neko karahure. Nzanira panashi nkere. Iyi skoro. Ukaba uciye amazimwe uvuye iburyo ugiye ibumoso. Oya ngiye. Yari uvuye ibumoso ugiye iburyo. Ngiye mvuga ibintu cyane mu bikorwa. Nzanira panashi ubwo ngubwo. Hano turi muri Antonov. Twabatijwe. Nzanira panashi ubwo ngubwo. Tugiye kwikora bya skoro hano. Twumve. Inzoga n'ahantu itanu yari zazanye twanywaga. Abo ni undi ukuntu uri kugotome. Nzakira nko wumve. Aya. Aya buretse uru ruganda rufite ibyo bikora byinshi. Zaniri yange durano zanyumiyo. Rumwe. Njewe ninywira ibintu biri delicieux, ibintu biryohera kuko urabizi ko hari n'abana, ari abantu bumva skoro, bakumva ko abana badafite iki. Wese uri umwana wo. Ndi umwana mbere ya papa na mama. Hari umwana wangira umutwe ungana uko uzi umwana se bamupimira ku mutwe uwo mutwe se umeze nk'umukororombya uwo umwana wanyu ufite wowe aha reka nkore na uwo munwa wankugereranyije n'ibintu ntekereza byaba bibi gira vuba na gosikoro batinda ngaho dukomeze rero uriya mushinga wowe utekereje ute si ubundi reka nkubaze jamari mikoroje ni meza n'icyo kirahure nta kibazo Urimo uranywa panashi? Jyewe ndi umupanashi, panashi boy. Panashi boy? Yes. Umushinga wawutekereje ute tubwira ariko ibyo turabura urabona ukuntu mvuga ati wenda ko nanjye nakoze umushinga nkawutekerezaho. Wowe umushinga uko nawutangiye? Ntusobanura filime. Wange ndategura tu. Urasobanurije? Ndategura. Gucye bita gutegura icyo ari cyo. Ese umuntu ushushanya plan uyubaka ni bamwe uri engineer ubwo baroke n'abafundi bagaheza n'abayede bete umuhanzi kuki agira manager manager ntujya gushakira umuhanzi biraka umuhanzi ntabwo aba akwiye kujya kwishakira biraka kandi yakoze bibi ejo nanjye ko wambereye manager muri Antonov ariko ngiye ndi manager wawe umuntu wese ushaka amajyanya nshaho Nanjye natajya 0788 515 Nanjye nciyeho rega nari Yego kuma mbawe wanciyeho ngewe kubera iki usa gucaho direct man Asa umwe akantu karyere ko Skoro yagiye ikora ibintu Amaje ruka bimeze inzuki Tubyumva noneho namushika ukuntu awize Ni narenze Oya ngewe narahe ndebye ukuntu abantu bitabira mbona uburyo bishimye nibuka cyagiye cyakera twishyura ngo muzatarani ariko kwinjira muri Antonov n'ubuntu rega ikintu cyabaye wungukira mbabari wungukira n'ungukira he yewe akuroba ariko twibintu byose twakubise hasi ntabwo tuba dushaka kwishyuza abakiriya bacu muri serivisi yaba umuhanzi twazana iki twazana ikintu cyose twazana no kwinjira n'ubuntu urumva ukirebera ubuntu nawe ariko utabuticaye wenyine uricara ukanywa akantu ntabwo wakicara afaza ari kureba undi muntu arimo ararya mboka yiwe ayifite gutya iri kumureba mu kanwa mbese urumva byaba bitwika
nakasa mutwe eh ariko nukuri ku imana abantu baje baza barebe ikindi kintu eh uzikintu cyatumye dukora n'iki kiganiro nuko wavuze ko wanagarutse ku bahanzi cyane cyane bicuti byose bitubwirire guviremo rimwe mu gihe utara abantu sikubara kaskoro ngomeze nk'umana kiri kino gatse ku bahanzi narebye nyine mbona show ni fresh iragenda neza ibintu byose ku murongo ariko kubera iki buri gihe utajya ushaka akantu gashyashya mu mikorere yawe oya turashimira Rufendek nijoro yakoze neza Rufendek yakoze ibintu bya danje yadutwikiye Rufendek imana yakoze ubushize yakoze ashukoze Joshua ariko namuririmbye ururimo namuririmbye ubwo bivuze ko ako munsi irijoro wakubise haruza ariko muzigo umuziki waranani imizigo yawe warakunaniye kuwikorera ariko ntabwo wakunaniye kuwukora kuwikora kugira ku mutwe aho face twibumbi 30 umuziki waranani natwe se sugiye tuwukora umuziki rega twaje kumenya yuko ariko nawe agasobanura karakunani ntabwo rwose biravugwa so rero reka twibwirira abantu bacu nabonye ufite abantu bawe cyane bari abantu bose babari bari hano abantu banje yes none nababajwe no kuba nanjye ndi umuntu ujya kubabaje nyine nzi ko nje ndi umuntu wa wumwe uwumwe usanga banyanyagiye ariko ye abantu banjye bantu banjye no muri gare ntibakwirwamo ya Nyabugogo ni benshi cyane rero twababwira ko kandi kuba baje hano ntabwo kubona ndi umuntu wa danje cyangwa ariko ariko tuba twateguye ibintu bya danje man ni sapoti nyine waduhaye kandi ariko turashimira nyiri ugutegura Antonovu bosi wanjye dore bosi wanjye ari hariya ko n'umushyiremo bosi wanjye ukora ibintu byiza turi kugushimira hano mu kiganiro fresh uriya ni bosi wanjye turi mu ndege mu kizuru turi gushimira bosi wa Antonovu tugashimira nawe ushimira ahantu ukabitwarira Arero insaza. Cyangwa se muratetesha. Irabore nakasa muto. Bari abantu bari guseka. Uriya muntu mani kuriya. Bamwite Eric. Eric. Ku kiryo cyiza tuba twariye cyo cyatutse. Kuri Eric ureba. Uriya wa Nike. Uriya Nike izina rye ntago. Ni mushyashya. Oya ntago mbaza mbaza ntago nzi izina rye. No nabonye. Ntago arakora hit. Iromba. Yaririmbye izi. Uriya yaririmbye. Ntago arakora hit. So rero tuba turimo tunatebyamo. Ukuntu. Ariko. Nimugoroba umuntu bita DJ Omar yadutwitse umusa. Omar. Ibintu yadukoreye. Umuntu bita DJ Omar, umuntu bita Rufendeke, umuntu bita Gaheza. Ahubwo ndashaka comment. Kamaro na Skype. Kamaro na Skype ariko batwitse nabo. Uzi ko Kamaro yanyutse mikoro akiririmbira indirimbo zanjye. Nabaye Dream Boys, nabaye iki. Ariko man iyo music abantu bafite ikintu cyitwa ku nyine amarangamutima yazamutse. Noneho banyuraga ahantu hatari escalator. Birano bibaho. Iyo bazamukaga stage abantu n'abaparakomando iriya niya ntambwe bavuga ngo teye intambwe yateye intambwe Kamaro mubona karitoma n'imyaka afite kwizije ariko bizane by'imyaka datinda ariko Kamaro ariko twamagaye kwizije fone yangiri hariya njya kuyizana se genda ndasigara nibara gusa oya nakatinga nyine tuzayikomeza tumara gushobora uhamagara Skype umuryaka rero n'umugonda rutoki rumva umuryaka rero n'umuntu wiziritse akiziritse icya mbere ni uko yaba yari ako kantu kariho afite inzara arakariye abahari kuri kuntu ntoki uvuga ngo arahari kantu ntoki se amaca ze ntoki ku maji nagusekura amagara akarya kariho kawe twumva
Ehe utigwa kandi Quiz G. Quiz G yitwa Quiz G? Niko namwanditse. Muze Queen. Muze Quiz. Quiz. Kamaro Quiz G singize. Kamaro Quiz G. Kamagare Quiz G. Abuse yabyutse. Baza hita tukana mane icyo kibazo. Oya nabo bitutse tubikunda twebwe. Quiz G rekame mubwiye ni show ayibonye ute Quiz G. Ahubwo ari we wayiko ahubwo uje bashira kuri afi. Eh. Ariko Boyro Moronto no fiash. Era Boyro ndaje mu. Dijo Mari agiye kwitamo. Mm. Cyo dijo dijo bahagaze. Ago ngo nese ubwo mara ngomba kudija hagaze nese wadije ute se mana utari babaki. Nuka vuga ibintu by'umuntu ubatse wabona. Katereke ibintu by'abasaza nako bari kwita. Amagara nuza skaitu. Sky 2, come on, guys. Sky 2. Lemon. Uzi kusoma. Panache. Ndamaganyize kwa mama. Wasinze panashe mbere y'inzu. Kuko najya kwa mayoga subize. Ubwo uri kubwirinjije. Ninde. Sky 2. Sky 2. Yo. Amaji the Black. Yego Amaji. Ndi kumwe na mikoroje nari kuvuga ngo yabanje ngo panashe zisindisha kurusha ngo hari gene bicuze. Inwe nyinshi ziragusindisha. Inwe panashi nyinshi ngo ziragusindisha ngo nagajya ngo inzoga. Nta kintu nyamugana mikoroje nuvuga uvuga iki igifuzo. Omba Sky 2. Yego. Kakanyu pfira notes. Wite rekaka n'icyo kimvugana n'indisplay. Imeze bite se bro? Isamba n'udatuja. Umeze neza. Uramushinga rumukire wambwiye ngo ari kuwutekerezaho. Afite amafaranga siko nyine ibona n'abantu bora afite amafaranga. Cyakoze mu buzima bro, nimba ari wateguye uriya mutegura. Uriya mutegura wese nyibutsa ku kinamba se kijya kureba filime. Hey. Ah, boro mugasobanuye ku kinamba kwa cyagiswera cy'ikiyobe kwinjira ari senkani kirirwa kidukubita inkunji. Kamwe shamana, aho kumwabaswera musha imishinga murayifite. Bari dufite mind nuko twabuze igishoro. Tumerera fraseri. Yese, sko uri mu kiganiro kanyoko. Nase ubwo ninde. Naje gusura kamaro. Hey. Wari kubwira, ndikubwira ngiye ni cyane mu kiganiro ko tuzabikata nari. Ndio gusura mu kiganiro. Eh, ni byatwa twari kwivugana dushaka kubaza kuri show nyine kuri wayibonye nyine show ya nijoro. Eh, show ya nijoro. Eh. Sha, ndumva nta kintu mwaga kuri gukata. Eh, nari mbwire, eh. Mbwire. Hey, impamvu nati mukwiriye gukata mu kiganiro. Hey. Ni ukuvuga ngo hey. Ibintu byagaragaye wowe uri gukoresha impano z'abandi mu buryo bwawe. Weya ubwo ndi eh. Uretse kudasobanura gafiri kudasobanura. Hey. Ese ubundi wowe akazi kawe ushinzwe ni akahe? Ni ukuzana abasobanuzi. None se reka nkubaze ikibazo kimwe. Je prefere farime zateguye jeni zikomedi hey. Kubera yuko we ari umukomedi nga ukora iki none se bubu ni umuhanzi oya ariko ibyo eh. Tubize ikibazo kimwe abakamubonaga ari umuhanzi mwumvise indirimbo zavuga none se bazi n'umumashya wa majide buraki kugira none se ngewe nta ndirimbo zanyuze Oya none shaka oya ndakubajije oya Sky 2 gabanya amagambo ndakugiye kubaza ikibazo kimwe saka indirimbo yawe ifite 400,000 wakoze wowe irenze pressure uyu wakoze ifite 400,000 irusha views pressure si pressure se pressure ifite 400,000 ubwiri kuri billboard nyine ubwo twayibonye ii wayi utayibona utayibona bange na majide blanke ku mwanya wa 11 kuri billboard billboard ariko yo mu ruze mu kibisagara ko kugisoza none se abanyarwanda rengaje bo sinyivugana n'abantu akira muguhe akira muguhe ndiri ku mwanya wa 11 kuri nyo kuri kuri billboard nta kintu mvugana nawe wenda ro kibyanye se nini komeza komera amashimwe mama cyawe ro kishabuza kumbwira ibyo bintu urambi biki komeza
Umba se kita video yawe hano. Kita video yawe hano kiri ngoma mashi ya Tuff Gang. Imunin. Wora sagatu wora sagatu imunin. Yakoye ko mon imunin ndi ngo. Ariko subunda bayi nkoma mashi kibazo niki. Hey, meze bite se kamaro. Ah! None se kwizi ji ajate kane. Yo kwizi. Garamutse neza muze, izabukuru zikumeye gute. None se bantu bacyasinzira. Izabukuru zacyagusinziriza. Oya se kandi abi. Nazute se mani bro. Mani mwara nyine mukoze mani kuza ku supportinga muri show nyine bya refresh. Sha twa gu supportinga. Ora mbere wari ano za santara tuzi ko se. Ibaze ko wa none kintu cyano ngo ibaze ko kamara yari kumwe n'umuzungu ndagase. Oya ora muzungu ari kumwe na preso. Nyine nzi ko ni sheri wawe. Ego ko. Akuzina guzi ko kamara washatse umugore. Eh kamara afite umugore kama ase kama kutaranumira ko washatse umugore. Kamaro. Yo. Ni mukazaje muvuga nabi coach mwana yamukoreye biki? Nabonye ahubwo dekati yashizeho ngo ngurarira. Mukaze neza ngo kwisi ngo yaba producer. Oya nijo. Nijo ro aperforminza ubwo. Aye bagufelice se wo yashize. Umba kama? Mama kama Umba kama reka twa turangira ne boro by'ibiganiro nze tuguhamagara tuvugane neza tuvugane mane nari Waya mu kiganiro ariko twikwi neza tugomba guhamagara abantu dushaka bagomba kubikata umba Waya na birenze manyo mbasha na birenze umba Yo Mama muri mu kiganiro mwa mutari mu kiganiro Mwese kibyacu byose biri ku gasozi Nubundi Yo. Cyaze mari mujya mumenya nabantu mba nazwe. Kino ndaje mbavugisha. Sawa. Mosera. Aba bantu bararake batishaze. Oya nagarishaje ariko barateje ariko. Ariko mani zuba none rimeze nabi. Iki yabo pura cyabo ngenda kitinye. Uragikemanga. Oya? Nago nakwinjira mu mujyo nk'uwaba ariko ni inshuti nyine babonye ukuntu badusupportinga nimugoroba ku gitaramo n'iki. Sawa sawa cyo. Omar ye ni boy reka nge eh izuba nakaza njyada numu ndi gusina none reka turangize ikiganiro kubera izuba numba turakatinze bye